Top 5 in Rwanda all-time hit song number. Hello brother and sisters, today we are going to talk about Rwanda hit music song all the time. We're going to talk about top 5 of Rwanda hit song all the time. Ewana ni indirimbo eshanu z'ibigwi, ni indirimbo eshanu mu mateka y'indirimbo nyarwanda zarebwe cyane kurusha izindi. Ese ni abahe bahanzi baririmbye izo ndirimbo nyarwanda zarebwe kurusha izindi ku mbuga nkoranyambaga mu muziki w'u Rwanda? Ni abahanzi batanu b'ibyamamare bazwi mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi, nibo bari muri iyi top 5 y'indirimbo zikunzwe ndetse zarebwe cyane mu muziki nyarwanda. By the way, urumva ntago zaba ari indirimbo zikunzwe cyangwa zarebwe cyane ku mbuga nkoranyambaga atari z'abahanzi b'ibyamamare. Wakwibaza ngo abo bahanzi rero ni abahe? Tugiye kuva kuri top 5 tubabwira indirimbo, tubabwira umuhanzi, tubabwira igihe iyo ndirimbo imaze ndetse na views yagize. Ku mwanya wa gatanu turahasanga uwuhe muhanzi? Turahasanga se iyihe ndirimbo? Ese imaze igihe kingana gute isohotse? Top 5 in Rwanda all-time hit song number 5. Umuhanzi Chris Easy na Shafi, indirimbo bayise Bana. Iyi ndirimbo ikaba imaze amezi 6 isohotse, imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 11 ku rubuga rwa YouTube channel. Ni indirimbo yaje rero irakosorera nakundwa cyane, iracurangwa cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse banayikunda ari benshi. Ikaba rije ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa kane turahasanga iyihe ndirimbo? Top 5 in Rwanda all-time hit song number 4. Bruce Melody, Itahiwacu Bruce Melody, indirimbo Katerina, ikaba yararebwe n'abarenga miliyoni 13, ikaba imaze imyaka 4 isohotse. Umuhanzi Bruce Melody rero akaba ari ikimenya bose cyangwa icyamamare, dore yuko azwi mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi, dore yuko n'ubu ari mu bitaramo bigiye bitandukanye, yitegura no gushyira hanze alubumu y'indirimbo 12 izaba irimo indirimbo zikozwe mu buryo bw'amahanga cyangwa ziri mu ndimi zigiye zitandukanye. Ku mwanya wa gatatu turahasanga uwuhe muhanzi? Top 5 in Rwanda all-time hit song number 3. Umuhanzi Andy Bumuntu ni umuhanzi uririmba indirimbo zituje, indirimbo za kinyarwanda zivanze n'iz'urukundo. Ni umuhanzi ukunzwe cyane, akaba afite indirimbo On Fire, indirimbo yarebwe na miliyoni 16, abarenga miliyoni 16 ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye barebye indirimbo On Fire cyane cyane ku rubuga rwa YouTube channel. Ikaba On Fire rero ikaba imaze imyaka 4 isohotse. Ku mwanya wa kabiri turasanga uwuhe muhanzi? Top 5 in Rwanda all-time hit song number 2. Israel Mbonyi. Umuhanzi Israel Mbonyi ni umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, akaba afite indirimbo nyinshi zikunzwe cyane ndetse zarebwe cyane n'abarenga miliyoni 10. Afite indirimbo nyinshi cyane zikunzwe ndetse zifite n'agahigo ko kurebwa mu gihe gitoya. Indirimbo ni Nasiri ya Israel Mbonyi imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 47, ikaba imaze amezi 10 yonyine isohotse. Ku mwanya wa mbere rero mbaza ngo hari uwuhe muhanzi? Top 5 in Rwanda all-time hit song number 1. Umuhanzi uri ku mwanya wa mbere ni umuhanzi uzwi mu Rwanda ndetse ndashidikanya yuko nta wundi muhanzi umurenzeho. Ni umuhanzi w'ibihe byose, of course mwese murabizi. Ni umuhanzi uri ku ntebe y'abahanzi bose bo mu Rwanda, dore kaza ku mwanya wa mbere. Ni umuhanzi Ngabo Medal cyangwa se Meddy, akaba afite indirimbo Slowly yarebwe n'abarenga miliyoni 100, ikaba imaze
imyaka 6 isohotse. Iyi ndirimbo rero Slowly yarakunzwe cyane, ikaba imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 100 ku rubuga rwa YouTube channel. Uyu muhanzi Meddy rero akaba asanzwe akora umuziki, akaba asanzwe aririmba indirimbo z'urukundo, ariko muri iyi minsi akaba yarahinduye umuziki we, aho asigaye aririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, dore ko hari n'indirimbo amaze iminsi yarasohoye, ni indirimbo yitwa Niyo Ndirimbo, ikaba ari indirimbo yo kuramya no guhimbaza Imana, nayo ikunzwe hano mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Ngiyi rero top 5 y'indirimbo zikunzwe cyane mu Rwanda ndetse zanarebwe mu muziki nyarwanda ndetse n'abahanzi bagiye bazisohora. Ni top 5 Rwanda hit song of all the time kuri Christmas TV show. Kora subscribe tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Ari kumwe nanjye kuri Manuel. Ciao ciao.